jewe nubwo ntari umucamanza nkaba ntazi n'amategeko muri dosiye amo yize nukubazwa ari nge nukumaza ngo kuki wahinduye passport uhindura igitsina gusa ako twari dukeneye kumenya niba ari RDB yamusinyiye twebwe kreya kamanzi umuyobozi wa RDB nemereye turahirwa moyize hegitari zingana gutya muri nyungwe agahinga mu rumogi nibyo twari dukeneye kubona ibyo nkubwiye naho ibindi kumupima urumogi kuri umufatana no izaga bira ni amategeko nyine kuko cyokora nigeze kumva ko avuga ko naburiya buzima anyuzemo ubwo muri gereza no kuburana yaba ari filime ari gukina ibyo nabyemera urubanza rugeze aha ntacyo tumenye so karakanyafu karahagije no ari iyo habaye murabibona murabizi mugacece ururware rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi teko yivuga ngo Captain Ibrahim Traore ukuri yagatsiko ka gisirikare tongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza mwese abadukurikiye muri mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda mudukurikira mu biganiro bya Primo Media Rwanda turi kumwe na Karegeya Jean Baptiste Omar Karegeya muraho neza naho neza n'amahoro yego suhuze n'abadukurikiye ya Karegeya tugiye kuganira kuri Moses Motions bamurekuye ariko turebe mu byukuri imigendekere y'uru rubanza uko rwagiye rugenda ndetse nibijyanye n'uburyo bamupimye urumogi n'uburyo yagiye avuga ko yagiye aruhinga ndetse akanasagurira amasoko mu murima wa Nyungwe duhere kubijyanye mbere na mbere no kurumupima kuko yarekuwe by'agateganyo turagenda tubinyuramo Jewe si nabonaga n'uburyo kumupima sinze aho bahereye kujya kumupima sinze icyo bahereyeho birashoboka cyane kuko mu byo yari yanditse yavugaga ko aruhinga ko bamwemerera kurumwa ubundi cyakabaye icyo n'ukuvuga ngo n'ukumubaza ngo ninde wabikwemereye ni hehe urunywera ni hehe uruhinga hatwereke kumupima iyo bamupima ntibana rusanga ntibasanga narukoresha ntabwo byari kuvanaho biriya yari yavuze kuri muri iri yatangaza urumva so kujya kumupima ni kimwe ariko ubundi cyari gikomeye ni kiriya ni iri yatangazo ni iri ya tweet itaginga ishyiramo idrapo ry'igihugu agatanginga abakomeye tunku kwiha umurima nyungwe icungwa na RDB twari dukeneye kumenya niba ari RDB yamusinyiye twebwe kreya kamanzi umuyobozi wa RDB nemereye turahirwa moyize hegitari zingana gutya muri nyungwe agahinga mu rumogi nibyo twari dukeneye kubona so toute chose resta égale par ailleurs umucamanza afite ubushishozi yakoresheje n'abashinjacyaha bafite impamvu banyuzwe n'uwo mwanzuro ariko byanze bikunze hari icyabaye dusipoze niyo minsi mirongo ingahe amaze hariya iyo bitaba ubu haba hamaze abamaze kugera ku ruhe rwego cyangwa abamaze kuboneka ba Moses bangahe iyo bikomeza kuriya uko yatangiye azamuka iyo hatabamo kumucubya ariko pratiquement ntabwo guhana ari ugufunga yego kumushyira mu maboko ataraye icyo ni icyambere ni igihano kumugeza imbere urukiko icyo ni icyakabiri 30 akambara roza icyo ni icyagatatu kumwogosha icyo ni icyakane ari amarira ni ikindi ubushongore n'ubukaka yagaragaje muri kino gihugu ntabwo ari wo kuririra imbere y'abandi bagabo ntacyo ni ikindi ikira nicyo yihaye ku giti cye so byari hageze rero umuntu yarize burya amarira umuntu amarira abantu bitondera nayo abagore nubwo bigorana nabo kugira ngo abantu bayitondere abagore bo ibintu byose babivuga barira ukaba utabasha gutandukanya amarira y'ukuri cyangwa amarira y'ingona ariko umugabo iyo bavuze ngo umugabo atemba ajya mu nda aya Moses akaba yaratembye aza hanze mu ruhame ntabwo rwari hawe ikoro rwari mu mpezo se niba yararize imbere y'umucamanza n'aba bandi bamwunganira n'abashinjacyaha n'abaje kureba uko urubanza rugenda icyo ubwacyo nawe nicyo yihaye ariko dusipoze icyo gihe iyo bidakorwa iyo nzira ntayinyuremo abageze he habamaze kuvuka abandi nkawe bangahe so urumva rero igihugu ni gikangara kamera no gukangara yego karakanyafu karahagije no karahagije par rapport akwa ikigeze no kumenya ngo katanzwe gate kahawe nde nyirako yumvise iki icyakabiri kuba yarekuwe
kabaye kadahagije kumva atabyimbiwe agakomeza ngo yazabona ibirenze biriye so ni ubizi ntabwo dukeneye akarenze kariyagiye aho umugaba iyo umugaba rize mu ruhame ubwo ahubwo ari nkanje kubera amaranga mutima nahita mbwira ahubwo ntusubire muri gereza uhita utaha yabera yambaye iroza yogoshwa ubwanwa buzongera kumera ryari urumva akanyafuka aracyamuriho nubwo arekurwa arasiga umwenda w'iroza ariko umusatsi we wirende mwiza bwa bwanwa bwe bwiza yageraga ahantu agapfundika bizajya kugaruka kuri urwo rwego kugira ngo yumve ari wa wundi wa mbere akona akanyafa agifite so rero ntago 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 ciye mbyesha tibye ntago akanyafa ari ikibando ntago ari inkoni ivu nigufwa nivu ningeso urumva kire donko niba akanyafa kavunye ingeso sava reka tujye ku kijyanye no kuba yarafatanywe urumogi mu rugo rwe Moses yiregwa yavuga ko atazi uko rwahageze urukiko rusanga ari impamvu yatuma icyo cyahagomba kugikurikiranwaho ari nayo mpamvu ntekereza ko rwamufunguye ariko by'agateganyo ariko nyine tubyumve kimwe niyo y'amategeko nkubwira ntabwo ikigaragaye mu rugo iwawe cyose aba ari icyawe nubwo we hari ibindi bimenyetso bimukurura bimuganishamo kuba yarapimwe bakarumusangamo kuba yaravuze ko aruhinga muri nyungwe ariko dusipoze nkanjye uruvuga gutya hagize umuturanyi uzana bura akayishyira muri salo ngiye kuri toilette cyangwa agacisha muri crostara ntabwo uko ntashye ngenda negura imisego ngo ndebe niba hari icyahageze ntabwo igisanzwe iwawe igisanzwe mu mwenda wawe cyose cyitwa icyawe ibyo byo niko bimeze ni uko ari uriya ariko wowe karirija icyo gikapu waje muri press conference ukajya gusharija batiri mu gikapu cyawe nkashyiramo ikiza wenda urumogi nange kuvuga wenda nange kuvuga ibyo ntabasha kubona ariko igitoyi nakibona cya kintu uzakisaguka ku isaso nakibona nkanagamo cyaziye twicyawe ariko se pratico mane icyawe uzuko cyaje ibyo ngibyo nibyo bintu muri bya bintu abantu bashobora guhimbira abandi sivuze ko we yabihimbirwa ariko simvuze ko nanone ikigaragaye mu mwenda wawe cyose ari icyawe birashoboka none reka aha uretse gatoya jurisprudence no gutera imetero amafaranga bamuri icyo afungiwe ntibayasanze mu modoka ya mpabwa n'amaguru kuki atari be batwaye wansubiza igisanzwe iwawe igisanzwe mu byo ufitiye uburenganzira reka nkwereke ubuse aha buretse ntufite amasambu za kimbazi muri Rwamagana ubungubu zibihinzemo uyu munsi wagombaga ati mu murima wawe twahasanze mayirungi wasasa imigeri ariko se ni wowe wayiteyemo urumva ngo icyitwa icyawe icyo ufite uburenganzira ntabwo igisanzwemo cyose biba bivuga ijana ku ijana ko ari wagishyizemo memu ni inkono mayidiya ni inkono muri kigali hari abatereka imbabura ku muhanda akajya gushaka ikibambiro cyangwa gukata igitunguru agarutse agasanga urusenda mu nkono ntabwo yasizemo umusogo w'urusenda byakwitwa ko inkono niye ariko se donke ntabwo icyo ngicyo kuba rwamurekura kuba rwabimuhanaguraho ni uko hari ibindi bifitanye isano nabyo bijyanye narwo ariko ari ubuse kameme ubuse urushyize mu ikanzu ya padiri babimuhamya kandi birashoboka ubuse ubishyize mu ibutu ya y'umupolisi cyangwa y'umukozi wa ribu ni urugero ribu ishobora kuza kuri ntuza muri investigation igasiga pickup ku muhanda uranyumva ukakanagamo ubwo uwayijyanye yagerayo bagashyira hasi ngo uzanye urumogi n'urwawe hari inzira nyinshi ibintu bishobora kugera ahantu bitahagejejwe na nyirabyo uri kunyumva ariko birashoboka burya mu byaha bijya bihimbwa hari aho wajyaga wumva ukumva ngo mu nzu ya kanaka ngo mu isambu ya kanaka bataburuyemo imbunda wenda rimwe na rimwe adaheruka no kuhahinga usibye ko isambu imwanditseho gusa urumva ikirungu bati ikijurano umujura ashobora kugira yabona bagiye kumufata nkuba akabishyira hano ku rubaraza akisimbukira uwari umukurikiye akaza turi mu kiganiro twasohoka tugasanga byahageze cyangwa se abari bamukurikiranye babisanza bati iyi nzu ikodeshwa na Karenijabo niwe bari bazanye ibijurano wari uhari se ibyo hari ikindi cy'ingwate yari yavuze ya motion ngo yatanga ngo ifite agaciro karenga miliyoni 300
urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwavuze ko rwasanze urwibanze rwa Nyarugenge mu gucura ubanza rutarigeze ruvuga ku ngwate yatanzwe. Ego. Cyakora mu gusuzuma urukiko rusanga ingwate yatanzwe n'umubyeyi we nta gaciro ifite kuko harabo bayisangiye. Niyurufatanye. Ibijyanye no kwishingirwa n'umubyeyi cyangwa umuvandimwe we nabyo byateshejwe agaciro kuko nta cyangombwa cy'ubunyangamugayo bombi batanze. Ntabwo bakibuza ariko ntibabibwiwe. Mese isibambwiye ko ari pasteri se. Umuvandimwe akaba ari umwarimu muri kaminuza. Ntabwo babibwiye kabemwe kuko ibyo byombi ntiwabikora utagira icyangombwa cy'ubunyangamugayo. Ntabwo wajya mu ikanisa ngo ubwirize cyangwa mu ishuri ngo wigishe utafite ko ntibabimenye tout simplement. Ariko si na ngombwa ingwate yigi. Urukiko rwavuze ko ntabwo ari ngombwa ingwate ngo ntazabirenze asabwa. Rwose nta ingwate nta. Erega no kwimakaza ingwate byazagira abantu bagahindura ibintu ntuza. Ubasha kubona ingwate ya miliyari eshanu rero ubwo yakora ibyo yishakiye. Nabyo ni ukorora. Ntabwo ari ngombwa ingwate. Niba bamurekuye ko wakoroje ikoma babona ko nta bimenyetso azasibanganya cyangwa atagenda ngo akomeze muri bya byaha, si ngombwa ingwate. Ntese udafite ingwate. Udafite ingwate we byaba bivuga ngo bamugumane. Kandi babona ko yujuje ibituma yagenda nta mpamvu. Ingwate yaba ngombwa ku byaha byoroheje biri civile, ariko ntabwo ari uko hari dute ko umuntu yacika yagira gute. Kuri biriya nta ingwate y'umuntu nayo. Kuri no kuyifata byaba ari nk'iki se? Sinzi uko mbibona. Ntabwo yari ngombwa. Byarangira urukiko rufashe icyemezo cyo kumurekura, ariko ategekwa kutarenga imbibi z'u Rwanda no kujya yitaba ubushinjacyaha buri cyumweru. Ku cyumweru kwa gatanu. Buri cyumweru, ubwo ni rimwe mu cyumweru. Rimwe mu cyumweru, ya. Ibyo ni formalite. Kutarenga imbibi byo ni ngombwa, ntikurwa by'agateganyo nicyo bisobanura. Kandi yazirenga gute se bira pasiporo yarayifite? Kitsa ahimbye ibindi. Cyangwa akagendera ku irangamuntu. Ariko nabyo nyine nibyo baba barebye. Ariko bagiye baza kugira dute kwa ubundi buryo yacika yava mu gihugu, iyo ngwate bari kuyemera. So ni uko n'ubundi babona either ibyo akora mu gihugu atapfa kubita gutyo. Epi bino bikanavuguruzanya ko we yisobanura avuga ngo narindi ngo ndi kwiga ndi muri stage, bivuze niba atabuje kurenga imbibi z'igihugu aziga online. Ariko nanone se ubundi ariga ibyo yakoze si iby'umuntu wiga. Keretse niba cyokora nigeze kumva ko avuga ko na buriya buzima anyuzemo ubwo muri gereza no kuburana yaba ari filime ari gukina. Ibyo byo nabyemera, ariko kumbwira ngo uri kwiga ugaragara muri biriya hari ibidahura nka wa muntu wasomeje ntuza amantuza. Hari ibidahura, ariko depa n'ibyo ari kwiga wasanga mu byo ari kwiga rugu. Hari ibyo Tarisisi Renzo yari yarize ngo niba guteza akavuyo no kugahosha, guteza polemike muri rubanda, aketse ari nk'ibyo ari kwiga kuko buriya yacanze abantu. Uvuze akantu ka filime, abantu benshi bazi ko ngo yari filime. No, simbizi, wenda n'urijeho kuzarangira ibayeyo. Ibyo ntange ntabyo nzi, ariko biravugwa. So buriya umva no kugira ngo bamenye ubwo wenda nakenera kuva mu gihugu ku mpamvu zo kwiga, bazareba ibyo yiga uko performinga igihugu yigamo, faculty yiga, kaminuza yigamo, niba nta n'icyakorwa ngo abikomereze hano mu Rwanda cyangwa abikomeze online. Urumva nibwo nuko nguko abantu bashobora kujajinga. Muri make aracyari management ye iracyarimo inzego, birumvikana ko buri wa gatanu niba azajya ajya kwitaba kuri parike, nako rimwe mu cyumweru agomba kwitaba kuri parike, akaba atagomba kurenga inkiko z'igihugu. Nibyo bashobaga no kumuha igikomo, ariko igikomo ubwo nyine nacyo aba ari igihano. Babyita surveillance no kutarenga imbibi, ubwo ni nk'igikomo. Ni nk'igikomo nyine ubwo, ariko iyo ari igikomo arawugera kigasora. Ariko ubwo igisigaye ni hanyuma ukunda kumbwira jugement na justice, ubutabera mu nyungu za rubanda buratanzwe ntibutanzwe? Erega na Moses ni rubanda. Na Moses ni rubanda. Ntabwo byuzuye kuri rubanda rusigaye kubera kiriya cya Nyungwe kitaburanywe. Urumva niba yaraburanye icyo urumogi bamusanganye akaburana icyo guhinduza ibyangombwa, ibyo biroroshye. Rubanda ahantu yaritegereje ni biriya bya Nyungwe.
cyane kubira nibyo bikomeye birimo idarapo ry'igihugu birimo umukuru w'igihugu birimo umutungo w'igihugu biriya naye ibindi byo guhinduza cyangwa burize rubanda rugari ntabwo kuba ngo guhindura igitsina muri passeport abanyarwanda bafite passeport bazi ni yari yo uko bangana barabaze kwa nyuma inyandiko mpimbano passeport y'icyo ashaka kugeraho hanyuma ako ka bure basanze mu mufuka we ngiye kubwange rwose ntabigusobanuriye usibye ko asanganwe n'ibindi kuba yarusanzwemo kuvuga ko aruhinga ariko ntago ubona asangana bure wese navuga ko ari rumva aho ngaho rero Moses nawe nka rubanda yahawe ubutabera ari cyo guhinduza ubwo wenda niba ushaka kubikomozaho kuri rubanda rubanda rw'abanyarwanda rwinganjemo rwari rutegereje kumenya impamvu yahinduye inyandiko mpimbano buriya ni inyandiko mpimbano ziratandukanye muri mideni rya bitanu nka siba zero nkandika 500 nguzajya ushyize 500 bitandukanye no kujya no guhimba inyandiko ariko kumenya ngo content y'ibyahinduwe ire impact iki guhindura zero nka kujyamo 500 byari bitanu cyangwa ukampa sheke y'ibihumbi 50 nkongeraho zero nkajya kurutira ibihumbi 500 no guhindura inyandiko mpindura igitsina cyanjye ubwo ngira ngo niyo rubanda ushaka yego rubanda turimo rubanda turimo rero ntirakira uburyo bwo guhindura bwo kuba wakwita umugabo wari umugore wakwita umugore wari umugabo et vice versa aho niho bigoraniye numvise benshi bari bashyushye muri ibyo bintu kuko biriya bintu ntabwo babidijera ubu ngubu turanabihuza n'uburwayi bwa Museveni tukabihuza n'ibindi byinshi ntabwo rubanda rwaha turi kwanda wa mugani we ntabwo turakira ibyo bintu abanyarwanda benshi community africaine ni inkubiri iriho ntabwo irakira ibyo kuba umuntu tuzi igitsina kigaragara kwa muganga umwana kirira kiva mu nda ya nyina ikigaragara nicyo muganga yandika ku ifishi tukaba tuzi ko ari cyo umuntu abana nacyo akagisazana ntituragira aho twakira ngo nyuma ya cya kindi wavukanye kwa muganga kiri ku ifishi ngo noneho hari aho ugera ukifuza ko cyahinduka bikageraho n'umubyo wa ngombwa byawe ubyihindurira iyo rubanda yo rero inyota yayo irakaze ntabwo iragerwa niba aribyo washakaga kuko ubwo ndimo ndabica iruhande kuko muri passeport ntiyahinduye date de naissance nimero zayo muri passeport ntiyahinduye wenda pays de destination wenda niba harimo visa muri passeport ntiyahinduye amazina n'umwaka yavukiye yes yahinduye igitsina iyo uhinduye umwaka baba bashaka kuvuga ngo uri kwigira umwana cyangwa urigira mukuru kugira ngo ubone izindi avantaje niba uri umwana wa 16 bakaba baguhisemo ngo ujye mu ikipe y'aba 18 ukongeraho ibiri ubwo hari icyo utagetinga cyiza niba ndi umusaza w'imyaka 51 nkabona aho bari gutanga akazi k'aba 31 nkahindura nkavanaho veni itagetini ka kazi ngo nanjye nkabone abana baramuke ariko icyo iyo rubanda uvugira ntirakira kuvuga ngo ukoze inyandiko mpimbano zihindura igitsina wavukanye aho biri kure ni nacyo kintu abantu bari bafite iy'amafaranga nakweretse inzira zose iy'amafaranga nayinda iby'imyaka irakazi iki ariko guhindura igitsina ejo umugore wanjye ajye guhinduza yiyandikeho m yigira umugabo ejo umuhungu wanjye nawe ajye guhinduza yigira umugore ibyo iyo rubanda uvuga ubutabera buhabwa rubanda niba ari iyo rubanda uvuga ntabwo irashirwa kuko ntiramenya impamvu kandi icyo ntabwo yakibajijwe yaburanye inyandiko mpimbano nk'izo nakubwiye guhindura imyaka ugira ngo wigire muto guhindura imyaka ugira ngo wigire mukuru gusiba zeru ugira ngo uzishyure make kongeraho zeru ugira ngo urutire menshi izo zose ni inyandiko mpimbano ariko y'igitsina wapi y'igitsina ya nasiyonarite kwihakana ubwenegihugu no kwihakana igitsina wavukanye kwa muganga muri materinite bigenda bigira revoze urumva izo nyandiko mpimbano zose ntabwo nibyo nkubwira amategeko abaye yazihanira kimwe niho hahandi yabagoranye
njyewe guhindura imyaka ngira ngo mbone akazi cyangwa guhindura imyaka y'umwana ngira ngo ajye mu ikipe y'abakuze yari mu batoya cyangwa guhindura gusiba zero ngo nzakwishyure make cyangwa nkongeraho zero ngo ndotire menshi ariko no guhindura nationalité guhindura guhindura igitsina masherami usibye ko hari no byo bitariza ribi hari no guhindura imyaka niba wenda waravutse muri 70 wenda hakaba hari icyaha bakukekaho waba warakoze muri 95 ufite 25 wenda wowe ukashaka ukiyandika ko uwo muri 80 bagahita kugira ngo urukiko ruzavuge ngo umuntu wa 15 ntiyakora iki cyaha iyo bitarire ibyo bitariza ribi guhimba donc kugira ngo wikureho uburyozwa cyaha nabyo bibaho izo nazo zibazi kandi zo nazo zibaho mu rukiko nabyo ibyo nabyo birashoboka cyaha gikomeye bari kuguhimbira hari nabagira agahindura itariki yagiriyeho muwenda muri mu Butaliyani kuberako wenda hari icyaha cyabereye mu Rwanda bamukekaho agahita agahindura itariki atarahari izo nizari bibyo byo mu bucamanza bafite uko babimanaginga ariko sinkubeshye iyo guhindura igitsina wenda binabaye no guhindura nationalité izo nge ndu umucamanza ntabwo nabihari rimwe nazazi nizambere nakubwije oya kwanza sinanaguhana nabaza kukubaza ngo hari hagamije iki iyo rero rubandu bariza ubwo butabera bwa rubanda nicyo bwari nicyo butegereje ko yabibazwa ariko pratikoma icyaha n'inyandiko mpimbano nicyo gitegenejwe mu mategeko ntabwo ari kumenya ngo yahinduye iki hanyuma ni nacyo kintu abantu batekerezaga bavuga bati menya bamufashe kuko yahinduye igitsina umenya ko ibyo yari amaze iminsi agaragaza ku by'ubutinganyi umenya ibyo byabaye kiriyo ntabwo ari kiriya buri wese afite uko atekereza abo bantu uvuga nabo bifiterwa n'urwego bariho ngiye urwego ndiho umunyamakuru w'umusesenguzi utariza amategeko ngiye ibintu bibiri numvaga yakabajijwe ni impamvu mu nyandiko mpimba nashinjwa nuko harimo iyo guhindura igitsina ariko yavugaga ko hari filime ngo ngira sava niba yarabyisobanuyeho ntakomange kugatuza ngo ngende umugore it's okay yavugaga ko hari filime ngo barimo baratuza cyo cya mbere hanyuma ikiri cya kabiri hanyuma ikiri cya kabiri kikabiyo cyo kuvuga ngo mpinga nyungwe urumaki kuri njye nibyo narebaga ariko n'abandi bakareba ibindi hari abahita nyine babihuza n'uko kuntu by'ubutinganyi bamwe bakavuga ati wenda niho iyi politiki yabyo igiye kumunyuraho kuko ari umustari ariko urwego yari ariho si n'urwo kuba yaderezo na asoja asonivo ku buryo biragoye urwego yari ariho nk'umuntu nk'imbonera y'urubyiruko ntabwo yari donc kuba yageraho aho amera kuriya nanjye mubabona atari gusa ndimo ariko kubibazwa ngiye ndavuga ko yanatinze kuko yaratinze yatinze kubibazwa ibyo bintu byombi birakomeye kurusha ibindi byose so ubwo sawe nta nubwo ariho abantu bahera bavuga ko iyi ari na filime wa mugani yabo wese ariko ari filime bitwaye iki se yishyurwa akemera kujya gereza cyangwa nkunda kubikubwira ko gereza nayo ni inzu nubwo udakora ibyawe hari ibyo ubujijwe ariko se niba ibyo wakabaye ukora iyo filime bari kukwishyura ku munsi iminsi ubaye muri gereza wawe imbere y'urukiko wambaye kuriya wogoshwe ariko nabyo biraguye akina filime se yabuze iki nacyo ni ukureba niba umuntu yari yavuze ngo ingwate ya 300,000 umuntu ubasha kubona ingwate ya 300,000 aracyakeneye ibindi aracyakeneye gukina filime zituma ajya hariya iyo agerayo se wenda yagerayo se nk'abafungwa bakigaragambya akaba yakomereka ntabwo wakwifuza kujya hariya ngo ni ugukina filime simbizi pe nakina izindi role zitaganisha hariya ariko nyine ibyo iriya kura ubundi le kura zizanamo ziza nk'imyemerere kura donc kuvuga ngo nemere ibi nemera ibi nemera ko umuntu cya gitabo cyitwa amahitamo yanjye cyavugaga ngo iki donc umunezero mboneza gitsina nemera ko ushobora gutangwa n'uwo duhuje igitsina cyangwa n'uwo tutagihuje ibyo ni ikibazo y'imyemerere imyemerere iyo wayibayemo rero uba ushobora no kuba wayizira
wanyumvise ubushobora kuba wanayizira niko ni Bugande bari aba bambaga tuzinde hera kubakera bakizito bakizito bambaga tuzinde basharire rwanga bazi gukeeta bazi zinyemerere nawe rera aho gashobora kuba yemera iriya kura kubyo bavuga ati no anayizira ntabifungirwa nafatwa nabi nagira gute basi ye no kwemera ariko pratiko mayo bihereye ku muntu utarufite cyabura bitubona izindi baraga zaba zibirimo umukuko après tout bira bintu byashobaga kuba ku wundi muntu ubigira icyo bibavuze ariko nyine nanone ntago ari umuntu usanzwe utunga passport ntago ari umuntu usanzwe ugira twitter ntago ari umuntu usanzwe twitinga abakuru b'igihugu ntago ari umuntu usanzwe ushyiraho akadrapo urumva kuba byarahereye kururi ya nyine ugerayo bifite ntuza bifite meaning nyinshi karigere ka dusoreza sinzi niba hari icyo wenda wakongera ntacyo icyo nongeraho nuko abadukurikiye nta kintu mbabwiye kuko ntacyo ndumva muri ya dosiye ngiyewe nubwo ntari umucamanza nkaba ntazi n'amategeko muri dosiye yamo yize nukubazwa ari nge nukumaza ngo kuki wahinduye passport uhindura igitsina gusa ako nibwo naba agashubije nibwo abadukurikiye na rubanda wavugaga bwa butabera bwa rubanda gaba bugize hanyuma akongera akabazwa ngo ninde waguhaye uburenganzira erekana urwego rwaguhaye bwa burenganzira bwo kunywa itabi mu mihanda no mu busitani no guhinga muri nyungu ibyo nibyo bisubizo byaza bigira icyo bifasha rwanda tugiye no kureba uwo murima koko iyi ni hegitari zingahe harimo ibiti bingahe ugemurahe abakozi barimo tukabaha interview ubwo nibwo twaba dukoze niko bimeze none ntabwo ari bujya kurwihingira kamembe inyandiko zirihe ziguha ubutaka ni RDB yabuguhaye ni akarere ka Nyamagabe cyangwa Nyaruguru ibintu nk'ibyo kuki wahinduye ntuhindure ku itariki y'amavuko ngo wisubize bujene ariko ugahindura wijyana mu mukobwa kandi uri umuhungu asubije icyo nibwo rubanda yavuga ati ibyo nkubwiye naho ibindi kumupima urumogi kuri umufatana no biriya ni amategeko nyine kuko rwamaze kujya ku rutonde rw'ibiyobyabwenge ariko nyine ntabwo ari aho nareba pe nareba ku muntu w'umugabo wahinduye icyangombwa cye akanikamo ko ari umukobwa okay yabisobanuye ko ari filime hanyuma nkongera nkareba iriya tangazo kwanda banyemerera kunywa itabi ry'urumogi mu muhanda kandi rihinga mu murima wanjye Nyungwe akerekana uburyo wabaye uwe wahamuhaye akerekana uko rungana akerekana n'uwamuhaye ubwo uburenganzira bwo kurinywera mu mihanda ese ibyo nibyo nkubwira uriya mushinjacyaha w'umugabo wavuze mu rukiko rw'ibanze yavugaga urubyiruko niba umuntu nk'uriya avuga ati banyemereye kurunywera mu mihanda nubwo nubwo atarajyamo ngo yifate ifoto ubwo nagera aho ngaho nabwo azaba ari akandi gasomborotse ubwo inzego ziba ziri maso ariko dusipoze bibaye koko nibanga yerekanye urwego rwabimuhaye uzi ko mu mwaka haba habonetse nk'abasore n'abakobwa ijana bajya gusaba ibyo byangombwa byo kurweraho bashobora ko bisanzuye kuko ubu benshi barunywera ahihishe ariko bamenye ko Mosesi hari urwego rwamuhaye ubwo burenganzira nabo bajya kubusaba ibyo rero urubanza rugeze aha ntacyo tumenyemo so twizere ko bizakomeza ariko pratikoma bantu banjye ntacyo mbabwiye pe karegera koze cyane murabibona murabizi mu gacece uruhare rw'itangazamakuru mu iterambere ry'igihugu ntabwo akenshi tuye kubivuga ngo Kapiteni Ibrahim Traore ukuriye agatsiko ka gisirikare